Mwaje gukurikira gahunda za BTN TV nyuma y'amakuru ndetse n'incamake kwitwa twaje muri Sports Zone ikiganiro kiba buri munsi kuva ku mariko ya gatanu guhera ku isaha y'isasaba kugeza ku isaha ya 7:55 kugera saa 8 hanyuma kandi kuwa gatanatu gitangira saa 3 za mu gitondo kugeza saa 5 z'igitondo birumvikana ubwo rero tuganira sport nta kindi kintu kivanze mba nimwe na mugenzi wanjye Serge Kayitare Nsabimana Nsabimana umeze ute informe kandi meze neza wa muntu se nimugoroba byaje gucamo cyane wa muntu se byaje gucamo byaciyemo kabisa abana mukora ibintu byose ya kora muri akantu gafati ku ngu abantu agiye kunyumva eh umwe byadanje rwose ubu meze neza n'umva uri kumwenyura kajeze kamani ugashya none umwana we wagira ni Anthony cyangwa ni Martinez Imamu za Martinez nuko abantu batazi telefone ari muri screen arimo Martinez. Yarimo Martinez. Sinzi nimba umukunda cyangwa se Martinez kintu umukundira. Sinu byo guhara nuko umuntu kuna nyina kina. Atanga 120% byo akaba yakora. Ah, anagarusha Varane. None se Varane arusha imbaraga Martinez. Nagarusha imbaraga. Uziko ibintu Martinez akora Varane atabikora na kimwe cyakabi. Cyane cyane ibintu byo gukinira hasi. Uziko reka nkubwire. Ibintu byo kubyigana, ibintu byo kwitanga, kwiyahura. Reka nkubwire ikintu kiza. Ki? Kia defense ya Mane. Ariko ntago bakina poste zimwe. Varane ateye ubwoba. Varane ni libero. Ubu ni Varane ya imbere hari Casemiro. De Gea banavuga ati nta kibazo. Varane ni libero. Gusa Martinez ni ngombwa. Ngomba kufita umuntu nyine. Martinez ubwo ni ndwanye kabisa. Ni mpamvu rero haje mu hari Magoya akora amakosa. Ndaje ngati gende ufata umuntu akaba aramwahura. Ari Magoya, ari Magoya. Ako ari Magoya. Ari Magoya, ari Magoya bumwihorenza mwigurira. Nzamwitwara bayobere pfa kuba ari umwongereza si kapiteni si vice kapiteni w'abongereza nyuma ya Harry Kane ariko akaba na kapiteni wa Mane cyane rwose uriya rwose nzamubona ndamubatwara mu mirwe nk'uko mwantwaye ba Van Persie so ubwo rero twamaze kuba twe tuhagira tuba turimo nafite n'ibikorwa bitandukanye urimo gorira games zitwa turi kumwe na GS na Intracoffee the sofa right Rwanda form Matera Dodoma Canal Plus ndetse na program cyangwa se promotion ya Tsinda pe cyo kimwe na RBC urumva hanyuma rero reka mbabwire ko turi kumwe na Gorilla Games kabisa Serge bafite gahunda ya weekend jackpot tugiye kwinjira muri weekend ubwo mushatse ngo mwitegura nabonye jackpot yaramaze kwigezaho harabura iminsi ndivuga ngo ni matches donc uhereye ku wa mbere kuzamura zizarangira ku cyumweru nijoro hanyuma ku wa mbere batanga miliyoni zirindwi harabura jackpot yamaze kugera harabura uyu munsi zaratangiye ubwo zaragutangira za mani zivuyemo za Southampton Porto na Newcastle na yiriho bisaba kutangira ku wa mbere nyine nyamara amafaranga yari ikiga basobanurire jackpot weekend jackpot weekend jackpot uburyo imeze muri Gorilla Games cya mbere ni ukuba uri umwe mu baba bari kuri website ya Gorilla Games n'ubundi ariyo wa eshatu wariyandikishije ariyo wa eshatu akadomo play Gorilla Games akadomo com ubundi hanyuma ibyo ngibyo bamara kubikora mu gahunda weekend jackpot rero usanga hari ama ekipe baguhitiyemo match baguhitiyemo imikino imwe n'imwe igiye itandukanye baguhitiyemo hanyuma bakagenda bashyiramo uburyo bugiye butandukanye bo bakubati wenda Newcastle aza gutsinda Southampton igitego kimwe ku busa akavuga ngo Man U iraza gukina nimugoroba na Nottingham Forest ariko biraza ku match yose iraza kurangira ari ubusa ku busa byose bakagenda ubihitamo iyo bihisemo neza bikaza kuba byo uhitamo amakipe atanu abara mu kipe atanu ugahitamo ni pari baguhereza ugahitamo uko biribuze kugenda ugacya amafaranga 500 iyo itsinze neza bigenze uko wabivuze yuko bigenze kwa mbere birangira 7 miliyoni zirindwi zawe ugahita bazigu so ngaho ngo rero hamwe na Gorilla Games kabisa ngo kwindi bisobanuro ngo niba uterekisha by the way kana kanyeri 878 urwego cyangwa unyere kuri washatu akadomo play Gorilla Games akadomo com hanyuma bigenze neza cyane niba kandi uta ufite ikibazo kindi hamagara 0788 38 3 8 0 8 3 8 0 8 kandi ukamenya ko abantu bari under ages cyangwa se abantu bari imyaka 18 muri Gorilla Games nta serivisi nziza wabona utarageze imyaka 18 ntabwo bishoboka icyo ngicyo cy'abantu bacyumve neza cyane ubwo ngubwo gahunda ni ugukina mu rugero cyane ukagaragaza yuko ejo n'ejo bundi nabwo ugomba kuzakina ukomba ungira ugakina hanyuma reka kubera ko uno munsi uramutse ukinnye ugakina amafaranga yawe ukayamara kandi n'ejo match zizaba ukarya make kandi ejo ukita kuri bet builder amake azaba menshi make cyane ariko nyine uno munsi ni urumba ikinyi 500 ihangana usiga nka 2000 byejo yes ubwo rero turasuhuza muze Chris hariya muri Gorilla Games mbona ananyandikiye message ahubwo uwitwa George se uramuzi George bakora George wa oya
George ku gisozi yarimo nambwiye ngo agiye kuba dukurikiye neje aradukurikiye uze George kandi ku gisozi nakubwiraga eh se bimeze ora wa ndo se valante zikuntu bimeze se eh witwa Prince wo muri APR na Roger na Roger muri Rayon Sport Prince buregeye eh na Roger muri Rayon Sport barabusaza mu kimu academic akada Kachiru nago nayo narimbiza ko afite academy so bugoro tuzabantu ahubwo no kumutumira akazadusesengurira buri kimwe cyose kifashe azasobanurira ko atuna musuzugo ngo hana irere gisozi ariko turi kumwe na Jia San eh turi kumwe na Jia San igura amafaranga 200 iyo fite hano izarangira ku itariki 26 z'ukwa 12 umwaka uyu mwaka turimo anga anga muzebu cyane kabisa yadukuri na ibi ku mwaka wose yadukuri byo twifuzaga anga rwose si sawa Mufara ya magana ku kijumba kifiriti tarimo ari umuntu umbwiye n'ibyo hakubi nabyo nabyo nzabitestinga ye eh ruvugisha ukaranze na Jia San eh ni gutya aya ibyo ntanze ari byo none ngo ngo byaba bibihuriye maho byaba bibihuriye majerwa ahubwo ari umuntu kere ni umuzi ya Rwanda kaswe turi kuvugana marambwiye ati se ugutangurira ji bimeze bite mese mwezi igihumbi nabwo gatiguramo ji eshanu Zasan uwo gurubwe kubune ubundi na kandi kamwe akukunda kurusha izindi Liliane umukundwa Yes ji yasana rero yo mu gakomera amafaranga 200 yabi y'umwembe yaba yicunga ndetse ni iki icunga umwembe ni iki pome na pome ndetse unakanaza ubuza zose ndende ihuze eshatu ugashyiramo strawberry cyangwa se inyeri ugura amafaranga 200 0782 2013 044 ni nimero ushobora guhamagaraho ukaba wagira gute ukaba warangura cyangwa se ukagira ibindi bisobanuro ubaza babyeyi mufite abana biga muri materineri ya mbere ya kabiri ya gatatu ndetse na biga primaire mupfunyikire ji ni ji niyo ni umwana ya igikapu ni plastic ni ngo ahiguye ihita ba bend ubundi umwembe ugura ngaya umwembe ugura ngaya sino guze 300 reba umwembe ugura 300 ishije ji ugura ngaya desa ni umwembe yo ngiyo mwihi Aha ni imyembe nki ubwo sinumva igisobanuro n'icyumvikana igisobanuro se n'ubundi je akaba igura amafaranga 1000 ngo si igisobanuro n'icyumvikana kwa imyembe 3 kandi n'amafaranga 200 mwembugura uyu je naguze nawe guze 300 nayo pomme igura 500 kuzamura pomme ni 500 500 kuzamura itego nahiri hanyuma ingi ni amafaranga 200 ubwo gashyiramo na flavors ubundi je yagombye je yasana yagombye kubihagaza amafaranga atari munsi y'ibihumbi 1000 ubundi je cyakoze cyo ndakwiye kuba 800 800 kuzamura uko rero ubwo ni akona amafaranga 200 yasana kabisa ariko sirumuze kwifuzuraza kubihasanga aba muri bara ama restora ahantu hose za hose hose uzi bacuruza ariko sowa hose ibindi ahantu hose uzi bacuruza ikintu cyo kunywa n'ibindi byose ipfa kuba bacuruza uraza kwasanga iji all right rero reka mbabwire ko tuzogana ku kipe ya Rayon Sport yaraye kabisa yigaragaje yihaneza Musanze rebwite n'undi munsi tutazongera Turaze rero kuba tubigarukaho ikipe ya polisi uraza kuyiganiraho gatoya ni ikipe muri iyi minsi iragenda yongera abakinnyi bakiri bato ako ikipe mu bazayo harakandi ari kutwereka mu myaka itaha nyamari bazayumva sibyo iragenda yongeramo abakinnyi bakiri muri sekteri itangaje no kwiri kwisha muri sekteri igenda yongera abe kuri attack abe median yongeramo abato gake gake iyi kigaragaza rero ko polisi iri gushaka kuba hanjye migafite lisansi yo gutoza nde migi Eh yarayibonye. Migaza mu by'umutozo wongirije muri police. Cyo ndayimusabiye. Hanyuma turaza kugaruka. Yes, turaza kugaruka rero ku basifuzi b'abanyarwanda bagiye gukora amateka yo gusifura amatsinda ya Champions League. Samuel Wikunda akarisiriye. Bo bita Lolix. Samuel Wikunda ngiye uramutse. Azaba yoboye match ya Mamelodi Sundowns na Koto Sport de Garoua. Rya tsinda ririmo Al Hilal. Match za tariki 17 z'ukwa kabiri hariya muri Cameroon. Yababa we. Mamelodi yasohotse. Kwaheto. Eh nabari gobe cyane hanyuma muri basketball ikipe ya APR yavuze iti wowe umugwaneza Charlotte dore tuyoboye imyaka n'imyane ko komeza wambara igitambaro eh wandi wa kicukiro eh muremure cyane cyane ura n'umuntu wanje cyane ndabize ukiri guhimbira ko ndabize ni mushiki wanje uri nanjye ruzi umwe mu bifuza ashobora ko yifuza ko ana mubera manager ko uzamubera manager oya ntabwo akusirika mbikwereke ntago ari kubyifuza uri manager we Sino kugese ubu kuvuga ngo ayabenyereke banze mbye. Bese mbikwereke. Eh. Kugira ngo umenye ko jewe sinjya. Nta kibazo binyereke. Singi. None ubwira abadukurikiye ko ndi umubeshye. Ari cyo ti yanjye manager nkunda. Kandi vrese cyo ndi umubeshye.
Nu se umbie, Geza banaje muri gahunda wa majepfo zigeze zitandukanye zakazi. Nzaba ndiye rwose. Ndaba ndi kumwe na Juma ku cyumweru. Ni cyane numara kumucika uzaza. Ubwo rero bahise bavuga bati Sandra Kantore ndasanga bari n'inshuti buriya. Baravuga ati Kadumi na umugwaneza. Cyane. Kuko niwe mwakiriye muri aperi akiza kiva i Burundi Sandra. Agenda mubinyereza nyine. Ko muri serieze cyane ariko uriya mu kapiteni ari serieze aratuje nta bintu by'amatiku n'amahane. Wapi. Nese kare umurokore. Eh burya n'umurokore? Eh pire. Reka. Shahabwo ni igitangaza. Ako no muri football wajya tubwira abarokore bakina mu mpira w'amaguru. Eh barimo barimo witwa Mukeshimana Jeannette wa Kigali numwe. Oya ndikuba muri football y'abagabo. Tubare abagore ubwo basa simutsinzi yanje. Tuzaje na garu murokore. No mu Kristo ariko si umurokore. Ego umurokore n'usenga muri za ADEPR na za EPR na za Zion Temple na za zindi zuzu no mu pasteli. Ari ufite magambo menshi mu minsi yashize avuga ngo arabeshya iriya ubwo rero turaza kuba tuganira tujye muri shampiyona cyangwa tuve muri basketball tuze kureba ko ubwo zifashe umunsi barakina shampiyona Maroc mpango ndarasubira mu kibuga uyu munsi hanyuma kandi tuze kuba tuganira kuri Cani hanyuma tuve muri Cani twinaga muri Carabao Cup dusoze gusoreza muri NBA turakora twihuta cyane kubera ko dufite abashyitsi mu kanya mu buryo butunguranye ku isaha isangahe minota 15 nyuma turaze kumwe n'abatumirwa hanyuma Serge reka nkubwire ko ikipe ya Rayon Sport ku munsi w'ejo narabwiye nti ejo twavugaga ko turi gukora imibare dusanga ikipe ya Rayon Sport wenda Jeff atwereka ko ibitego byinagagamo amashusho tayari urwembe twaravuze tuti twasoje nkubwira nti uburyo Rayon Sport ihagaze niba zifite bya pressure imeze nka Dawidi imbere ya Musanze yigize Goliath kanaje gukora imyitozo mbere kuri stade ya Muhanga byarangiye Dawidi asekuye Goliath ariko reka nkubwire ikintu kimwe sibyo ngere kamanze avuga ku munsi wa 16 wa champion horanye icyo nakunda no kwabonetse ibitego byinshi iyi game si yabonetse ibitego bitanu 5 goals iriya game ya police nagora ntabonetse ibitego bitanu bitanu harye ndi ni iyi yabonetse mu byinshira n'icyake zibizo ni izo ngizo sunrise yabonetse mu bibiri kimwe kimwe ariko nta kibazo bitugo bitanu ni byinshi muri game imwe mu Rwanda ubu ntitubimenyereye urukundo rega returu returu kipe ubutangiye gukina n'imibare uvuga ati ni nsinzwe karaba kambayeho ikindi kintu nabonye urwego ruri hasi rwa defenseri b'ikipe ya Musanze Musanze rwose aba defenseri bayo ku munsi w'ejo wapi kabisa Rayon Sport yarabakuruye iraba ndagaza Awurekipera mu buryo mu moso akawukontra akawushyira mu buryo akaba yawuhereza umuntu ariko uzacunga benshi benshi no ku isi hose abakaseri tipike benshi bakoresha imoso ngiye reka nkubwiye ikintu kimwe Isaac rwose yarabushyatuye ku munsi w'ejo uretse njye nicyo kintu ndagenda kivuga igitego cyagezemo icyo kintu cya kintu cya Peter Agbervo ariko mwataka nyamara sinzi mpamva kiri Musanze ni ukuri kw'Imana hanyuma urukumba izi pompaje bateye ni wa mwara bo zibasi ako nabonye asigaye ko nabonye rero nayo yagishize mira zibishi nabonye asigaye abantu bace asigaye nayo irazibishi Simba na Mungu yatsinze igitego haje na Mungu bakinaga na Mbeya na Mbeya City ni Mbeya ni na Mungu ako ni Mbeya City Mbeya City batsinze igitego batera pompaje Simba irishyura Rashford atsinze pompaje zinyuma Rashford atsinze igitego afata celebration aravuka sakatsinze igitego nawe afata ya yindi dore ngo ibintu hano byasubiriye ariko ikintu kimwe reka dore yagaragaje commitment dore ngo icya gitego dore ngo icya gitego yari kuri Isaac yahagaze ndee kuri Isaac yarahagaze ndee kuri Isaac yera ari kuri buryo bwo kuba yafunga yashaka no kwishyira ku mutwe mana yari afite uburyo bwo yashaka no kugabanya ndee kuna rebe yashaka no kugabanya hotel akakubita no mutwe akamusubiza umva ariko ubwo ngo ni
numudefanseri umunyabibazo witwa Mbirizi nako witwa Isaac ariko sukambira ngo ganije yagiye gutera ya santere umukinyo cyo ku ruhande rwataka yaramuri imbere wataka no kuvuga wataka yaramuri imbere ubwo yatinze kuza no no wakade wari muri imbere no bed no bed wagombye ako nyine yari passe hagati mu kibuga hari aho gureba aba mediateur kuko niba nyine media ne barwara yaturutse kuko ganije ari yazamutse yamaje kugira ari yambutse umurongo haragomba ko afitwe n'umuntu uri gukina hagati abakinyi baragwira n'izina ry'Imana si nkubeshye umukinyi witwa Isaac bamukire gatatu nazo ngiye kumushyira mu rasi hagatage birukanka mu kuko byibuza nashaka nabiswata abadefansiri babiri ya defanse ntabwo biri kumuhira sase rero uyu mukino ikindi kintu wenda nge nawuvugaho ni nabasore bagaragaje combativite kurani ikipe ya Rayon Sports pressure no barabizi kihari ni kandi ikindi kintu ni abasore ba impamvu bona banatsinze ni abasore batoya nyine b'ikipe ya kabiri bari mu kibuga babandi bavuga ngo dufite babakinyi bari kuri nyuma yacu dukeneye gubu dukeneye kizere ko mu gihe bazabadari twe natwe dushaka dukeneye oya dufite babakinyi baranga inyuma dukeneye gubu butumwa kugira ngo natwe no tube zimwe Samuel ajya kujya mu kibuga nuko kubyagenze Samuel agiye mu kibuga ndo wavunitse sinzubura wavunitse Samuel ava kuri kabira ajya muri Axe oya Samuel ateye kujya mu kibuga ruko manzi agiye we na Ange kanye gukina muri Axe akora amakosa kuri match ya kufura bateye manzi atsinda igitego ari muri Aperi ibyo byose byo bagenda byihangana ku ngubu nimba uri kubona umupira Roger arimo arakina sibyo ukari uburyo haji we yamaze kumva ko ari we ugomba kubanza mu kibuga umwanya ruwe sibyo ibi ngibi ni biri gukanga nde master avuga ati uburyo umwana witwa Roger arimo arakina arimo araza mu kibuga kandi Osaruwe arahari nange ngomba gukora kugira ngo noneho uwo ngo Osaruwe azazana nawe n'uwo mwanya ushaka uburi ni kigaragaza ko abasore ba Rayon bagaragaje combativity iri hejuru ndetse banumviye umutoza hanyuma ku bitego bya Rayon Sports muri Samuel Singo n'imitima Isaac Sejyumva Isaac Eric Ngendahimana Isaac Eritsinze Sejyumva hanyuma Musa Isinu ndetse igitego cya Musanze yatsinzwe na Peter Agbrevor hanyuma ubu ngubu Kiyovu Sports APR ndetse na Rayon baranganya amanota mu gikipe ya AS Kigali ku mwanya wa 33 wavuga ko Rayon yagarutse muri kurusi yababeshye ntabwo Musanze ari ikipe yo gutsinda Rayon Sports igatsinze impamvu isigaye nayitsinda ni ukuri ko manage ntabwo ari yatsinzwe na Musanze wambaye dore perezida wa Yesu Muhango wa marinete w'ingofero uvuga ati ibintu bimeze umva nkubwire sibyo uvuga patience ni wasifiye umva nkubwire ngiye nkubwize kuri Sada ya kuri Sada ya Muhango nkubwize kuri Sada ndebe nk'iki muri suri nuko wenda abantu bajya bavuga ngo abantu bagira inyatsi sibyo nuko wenda bajya bavuga ngo abantu bagira suri bwite buri suri mwambwira ikosa ry'umwe muri bo ikosa ni ryanda umugasongo wari umaritse wabaretse gato banza urebe neza umbwire ikosa ni ryanda niryo rumuritse Jeff arashaka dusubize inyuma neza gato Jeff arashaka dusubize inyuma neza gato Jeff arashaka dusubize inyuma neza gato dore ngaho wabonye ikosa ry'umuntu wari we araba ndetse buretse urebe reba ari kuva mu izamu murareva mu izamu kujya kajya gusubira reba dore ari kujya kubyina mu izamu kandi ari umuzamu iriya bari kubitana n'umutwe wo mu kimwataka ukamwahuranya urakubitana uzareka bitongwa nk'urugero rwa hafi ndebye igitego Martinez yatsinze kuri Mani yego wabonye n'umuzari akazi yari akoze nuko Martin Odegaard yasaye nk'ugiye hirya akagaruka ari ku mundi bore yambe spinner kuri ya match fata n'umunyezamu wa Kyle Navas match ya PSG na ba Cristiano buriye muri ni kuri rero rubigenza neba arajye kugenda kongera akagaruka yagize ubwo aragomba kuzamuka ya box yagomba kuzamuka ya box agoreka nkubwi bitegura kubyajyamo ni kuri mutoza umuzamu w'ikipe ya Musanze afite ibibazo na Rivesti so reka ramabwire ko iki match ya mbere muri championnat utanze igitego ku mukino ku munota wayo ariko ntabwo abana Musanze je kinyi nabi piki ngiye tujye ntabwo rega ariko umubwire sibyo Musanze nta mutozi ifite iyi Musanze nta mutozi iragira utoje season imwe yaje mu gihe yarangiye ariko akunda kumbwira gutyo Musanze mu kimu tekinisi ifite atari Agbrevor na nige na Patrick Ondi ninde ngira ndi mu tekinisi abafurase ni bahari bora bafunga Barca bakayikina imbere akagenda ariko Peter Agbrevor na nige na Patrick Nofe Isaac Ndoyo Valeri Imurani n'ugushota ni kimve reka nibwirira abanyarwanda ko inzoga atari z'abato niba uganira n'abana rero babwire ngo iri ni inzoga niba uganira n'abarezi babwire inzoga ntirera niba uganira n'abacuruza inzoga ndetse n'abandi bose bagera bahurira nazo babwire ngo wigurisha abato inzoga niba rero kandi urengeje imyaka 18 ariko ukabinywa inzoga umwe mu rugero niba bana ngombwa uzireke
niko bimeze niba na ngo nguzireka hanyuma kunywa inzoga uri munsi y'imyaka 18 byemewe mu Rwanda guha inzoga uri munsi y'imyaka 18 bihanwa n'itegeko ukamenya ko kandi gucuza inzoga ku batari imyaka 18 bihanwa n'itegeko ndetse uranafungwa kugira ubyemere hari itegeko ribuza abantu bakuru guha no kugurisha inzoga bato cyangwa se bari under 18 cyangwa se uri munsi y'imyaka 18 hari n'itegeko ribuza abanyeshuri gukoresha no kunywa ibiyobyabwenge itabi n'inzoga n'ibindi byose byangiza ubuzima kwa n'itegeko ribuza abantu bose aho uvuka cyangwa ushaka kuba ufite imyaka 100 gusindira mu ruhame na kandi babwira ati rero umusore nawe nkumi wabuzi ko muri iyi minsi urubyiruko rwagajwe cyane na virusi itera sida ati rero Rwanda niyo mpamvu rwifatanyije n'isi yose gutangiza ubukangurambaga bushingiye ku munsi mpuzamahanga wo kurwanya sida ku nsanganyamatsiko igira iti rubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida kabisa hanyuma kandi babwira ko ubuzima buzira sida ari ishema ryawe ubu ni ubutumwa bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC Yes, no Rwanda Biomedical Center. Ngo kugenda birinda sida. Rero mwirinde sida kabisa ibintu bigenda neza cyane. Ikipe ya Police FC iravuga iti rutonesha Hezbon ngwino. Rutonesha Hezbon. Yes, nshi rero rutonesha Hezbon umwaka umwe n'igice. Ubwo ni aya mezi 6 na indi sezo izaza. Rutonesha Hezbon. Rutonesha Hezbon. Ubwo rero azaza 2024. Ari rutonesha Hezbon. Yes. Hari Marite Twizere Imana Fabrice. Hari Kayitaba Jean Bosco. Hari Kayitaba mubarira mu wing. Baretse gato. Ehe Kayitaba Jean Bosco kame mukuyemo. Ngo mvuze rutonesha mvuze Marte Fabrice. Welcome rutonesha Hezbon. Ariko nabo kumushyira wowe yambaye jersey ya Goranerere. Urukumva bazagakosore kari akantu. Hanyuma ubwo ngo ufite rutonesha ufite Twizere Imana Marte Fabrice urukumva ufite ufite ntwari ufite ntwari vode ufite pasi ufite zidatsi impamvu navuze migi nuko abo nabakinyi batashaka gukubita imyaka 3 cyangwa 4 byaba na ngombwa bamuhaye igihe gito cy'ikibazo yagomba kumpa nk'itatu 3 cyangwa se 2 n'igice 3 n'igice cyangwa 2 n'igice nibi 2 n'igice nta kibazo uri kumva byaba na ngombwa bakibona usuzuye ikintu gihe ari cyambere uyu rutoresha Hezbone na yameza 6 yone gatye muri APR aramutse twaye neza kubwira impamvu hari umukino umuzi APR yigeze yifuza muri Gorilla ngo ajye muri APR wapi uyu ngara tujye muri APR ntabwo bifuje Simeo bifuje Tarsis bari bahenze barabatora none si yuko nuko se haje yamugurije kuri mate cyo ibintu biri LinkedIn nyine nje nshatse kuvuga nje nshatse kuvuga nje nshatse kuvuga ko uyu mukinyi muri mediane ya polisi n'abakinnyi batiri muri aguro wongere na Didier baguze na Kayitaba Jean Bosco wongere na Shami ndetse na Nkubana n'umuzamu wabo urabona ko none ni generation y'abanyarwanda bato barya ryo kwa rya twavuga ngo none ubu APR FC ifite abanyarwanda bazi umupira ariko no Police FC ifite abanyarwanda bato bari kuzamuka harimo n'abakuru bavanze harimo n'abakuru ariko batari benshi okay ega abakuru mundi ariko barimo benshi we harimo Migi harimo Muajiri harimo Emeruwe buzamu siko umuzamu akirimo akazamo Muajiri akazamo Savio akazamo Papi akazamo Dani akazamo Oze ako ni benshi bana akazamo Dominique akazamo Rutanga so nanga Abuba uzuko ari bo gusa ahubwo Omari eh ahubwo ni bo gusa hanyuma reka tuve rero kuri Hezbon turamwifuriza rero guhirwa muri Police FC kenshi musa zabikora ni umukinyi mwiza uyu ni umukinyi mwiza kubera ko yamuvubi Hezbon ni uburyo azamutse mu Rwanda yabanze mu isonga ya ba Dolphin no songa isenyuka isonga iruka yagiye mu isonga ava mu isonga ahita ajya ese ajya muri Gorilla ese ajya hehe Gorilla ese ajya muri Gorilla ava muri Gorilla utanye guhamagara mu ikipe y'u Rwanda 17 aramagara aranakina arakina urukumva Rwanda 17 yize kwambara Blasari yego Yego. Wena bake, wena ba Hoziana. Aragenda kina zamuka zamuka gake gake yagiye. Siwe ari kapiteni wabo se, wa Hoziana. Eh, abagiye muri ubu ngo ni umuntu ndamya nashimbika. Iyi ni ingi rwose ni diru police ikoze nziza. Cyane. Aho uburyo amukuye muri gorera rwose sha. Ni diru police ikoze diru. So hanyuma reka tugiye ku basifuzi impuzamahanga abanyarwanda bazabayewe na Uwikunda Samweli. Bazabasifura rero umukino uzahuza Coto Sport do Garua yakiri ikipe ya Mamelodi tariki 17 z'ukwa kabiri mu mikino y'amatsinda ya CAF Champions League. Samu Ikunda abaye umusifuzi wa mbere w'umunyarwanda usifuye imikino y'amatsinda. Yes, ni byiza. Hari ikindi bitangiye kuba byiza mu Rwanda kubera ko niba twabonye ubusifuzi. Usiye umusifuzi wa mbere twabonye ubusifuzi afukona kana sifuri igikombe cy'isi. Ubu ngo tukatuma turabona none ugiye gusifura. Ari mu kwanga muri Champions League amatsinda akaba no mu matsinda. Urumva ko babandi bitwaga ntibagize izina rye wando mu Burundi ngira ngo ubu ngo utangiye kugenda tugenda tubafata ndetse tunabacaho gake gake. Eh gato gato urumva batangiye kugenda tubacaho gake gake ubwo urumva ko nimba ari biragaragara ko Salima yafunguye inzira ariko ikindi kintu dufite profit
tugomba kubyaza umusaruro dufite Gasingwa Michel uri muri CAF uri mu arbitre mu bantu bagarara arbitrage muri CAF urumva rero nimba dufite ubu tugomba kumuprofita tukamubyaza umusaruro bakebeza dufite bifite ikizere bashoboye bakagenda bakageragezwa nimba gerejwe muri cani bakabona kuri kubikora wano tutasifura match ya Mamelodi na Kotoz Sport de Garo nimba sifuye match ya Guinea haja sifuye match ya Guinea ni uno Salim Guinea na sinibuka ariko ni match yari hejuru cyane Guinea bana Biketa eh ni match yari hejuru ntago ndi kuvuga ni match yari hejuru mu buryo bw'imisifure ni match yari hejuru mu buryo buri physical do nimba sifuye match kugwiye igikombe cy'isukanye ukajya ku Rwanda ni ibintu biri izishobora kuba ikibazo no kagera mu Rwanda ugasanga bari kumugira kuri match y'ikivuna gato ngiye ngiye ni discipline y'abafana baba fake gye abafana bakivuna basabye nasabye Kiyovu kuko nayo ifite amakosa kuri ra match ubwo twazibere kubasifuza abanyarwanda nabona kwiye kuba ariko we niba ubona umuntu kafi ivuga iti ngo yino oh ariko se wowe uko kumbwira gutyo umufana uri gukora ibyo ngibyo ari gutuka umuntu ngo ibi nibi niba mutusa amagambo mabi nta gushaka gutuka umuntu icyo kintu ariko ibano nabasabiye ubwo utari cyo ibano nabasabiye itangiye kubototera Ferwa Faya yende bikubwiye Saddam Kiyovu ndayisa match 5 nta mufana izakira match ntago umva ngire nta gushaka gutuka umuntu kira gitutse wa mutuse sibyo wowe ubwo utari cyo udafite uhurira nacyo utari wowe ubwo utari cyo ntago bishoboka abafana urukumva bakoze ibintu biri cyane kandi umufana wa Rayon Sports yaba yinywereye cya kinywa cyabo cyo kiri mu gatuzo iyo tsinzwe ritayira rwose agenda akicara urundo mukano rwa ati kuko badutsinze wampaye igihumbi uko bameze waperi discipline biri hejuru Sam rero aba Kigali bakereza bari hagati Karangwa Jiste ku ruhande rumwe yego mutima na Diedo nazaba ku rundi ruhande ngo Diedo nabari ku ruhande rwa runo rwa bench niho bita kuri rimwe yego hanyuma Karangwa Jiste ari kuri kabiri hepfo hanyuma Nziruzena Nsoro arumusivuzi wa kane ni byiza reka duprofite igihe tubonye ubundi ari umuntu waciye umugabo mu Kinyarwanda ngo isi ni konka nsavubuzo nkabwo isi ni konka zongwaga ku isi nyoko ni kafani wana ndirimbo ke tugize amahirwe ndirimbo yita tugize amahirwe ko ngo dufite uri muri kafu umuntu ya arbitrage nimba ugiye uri Salima ukora ibyo usabwa ifo profite rota kantireta biko abafaransa bikore neza igihe kigihari kuko igihe ni kigenda ntago so tuve rero muri arbitrage tujye muri basketball kipe APR women basketball kare barasishije igihe abantu bibatesesha rero tarakomeza kwambara igitambaro ese biraza kugenda gute ko ibintu byayoberanye baravuga bati rero komeza kwambara igitambaro kuzageza igihe uzumva uruhuye ariko aragikwiye ubwo rero aho ni muri basketball kabisa umuntu mukuru afite uburyo ashobora kuyagana na arbitra akamwumva ntago ashobora kuba yakinye match nyinshi kuva 2000 na kandi urumva ni kipe ya Pelo namaze 2010 na kandi umuntu niba ariko no mu kibuga usanga discipline iri hejo nta n'umusimbura agira nta n'uwo afite ntabwo ngiye njye muri match ngiye nkimubona na bwa mbere ntabwo atsuye umuntu match zose ni shaka muri match amikari shaka muri match akaba atari mara navuga nabi twana turi kumwe ariko urabona ko ni wa muntu ni wa munyarwanda kazi koko wiyubashye kandi mu kibuga ufite discipline murakore wanjye rwose bakomeje kumuha icyo kizere murakore wawe rwose nawe ugomba kushaka ukuntu ako ni byaho hari naho kandi dore n'uwo nguye dore n'uwo nguye aritonda cyane kabisa shiki wanjye rwose ambwiye ati komeza ubayobore azabongerejwe na Kantore Sandra Dumi wagarutse muri APR avuye muri Reg Adumu ariko arashoboye ubu rero muri camp iki Dumi nguye Dumu rero n'umukinnyi bari muri camp iki pinyo Dumu uretse no kuzana ibyo kuvuga ngo aritonda cyafite discipline ni combativite ntacyo bazi mubwira Dumu yo rwose ateye ubwoba iyo match ya mukundi gusa kugira ngo sumunye ubwoba Dumu we ibana ari serious biteye ubwoba kabisa turamo cyatuza 2018 iyo ni wawe mufoto uri kubona rogose ya yamuze hano hasi ya hano ruguru kwa den izi ni njye wa guzirasa urabona ukuntu yanganaga ku Rode se coach ahantu uyu nguyu ni uyu yari yamutoza wungirije hano bakinaga na IPR sinda byibuka Regi ko muri petit stade. Tese ko rero bwo ngo abone abayobozi b'ikipe ya basketball women. Hano bimeze bite? Hariya? Eh. No original. Eh. Rwose. Arongo. Ariko muri basket hatabite bitabe original se byabera. Basket na football. Se tujye muri football. So reka rero tuvuye ngo muri basketball je muri championnat ya Kenya bafite match kabisa saa sita match zatangiye. Boss Rangers ikina na KCB, Kakamega Homeboyz saa 8 raba yinjiyemo na Sofapaka, BDK ikina na Mathare United, Kariobangi Sharks na Bandari saa 8, City na Wazito, City Stars na Wazito saa 7, AFC Leopards na Police Kenya ubwo si match ya City Stars na Wazito yatangiye. Nzoya Sugar na Vihinga Bullets saa 8, Tusker FC na Ulinzi mu gihe ejo Gor Mahia izakina na Talanta saa 8. Izi match ziri gutegura derby iyo bita Mashemeji Derby izahuza AFC Leopards na Nuze na Gor Mahia ku cyumwe saa 9 zahari. Hazagumwa. Eh, tuzaba turi saa 8 ha. Ariko ni ikipe zigiye guhura.
Sacyana zaratuzatu dusa munane. Eh ni kipe zigiye gura zose zimeze naho zitameze neza ariko iradefi bari bindi bindi. Yire ni match ya Gorumaya ejo ku munsi wejo izakina ni kipe ya Taranta FC bitegura match yo muri weekend ni iradefi hari rero ibari umuriro abantu baranapfa hariye. Eh harya rero padyambara bla bla. Bimeze nka rero. Hanyuma tuvanga tujya muri championnat ya Maroc ariko mbere ko tujya muri Maroc kangwe ko tugumwe na gahunda ya tsinda pe yero ni gahunda ya promotion qui mange les autres kabisa chef de promotion kangwe ubutumwa bwa tsinda pe kugira ngo uko ni ibintu bimeze rero muri tsinda pe arabura iminsi ibiri eh iminsi ibiri kugira ngo yakodoka Jackson yunda arabura iminsi ibiri yonyine kabisa kugira ngo ibintu bize kuba uburyo muri tsinda pe uri buze gutsinda ni modoka kangahe ya gatandatu Jackson Hyundai. Cyane ubwo rero mugende mwigaragaze kabisa. Hanyuma muri tsinda pe barabwira ko rero habura iminsi ibiri amasaha 48 kugira ngo imodoka ya Hyundai Tucson ya gatandatu irabona nyirayo kabisa. Ubwo niba wifuza kwinjira mu nyamahirwe rero babatsindira ibihembo. Nta kindi usabwa uretse ko byoroshye cyane. Urakanda akanyenyeri 5639 urwego nta essence bisaba. Ukanda akanyenyeri 5639 urwego. Ubwo rero ukurikiza amabwiriza. Abantu bo mu rugo bose bamanukiye rimwe kandi promotion bagomba kumanuka bose muri promotion tsinda pe rero imvura y'ibihembo iracyari yose ibihembo biracyari ubwatsi ibiceri 200 na 500 ushobora guteza imbere kuguteza imbere mu buryo utakega mu kanya gato nk'uko guhumbya kabisa sesenyese ubundi ubwo ni menshi urumva kuri uyu wa gatatu rero abanyamahirwe bagiyemo baguze token ejo ejo turi mu kiganiro twabwiraga ku munsi w'ejo uyu munsi moto batari iratangwa dore ngiyo bayiryamyeho bita Papa Sava, Gracia Nitegeka urumva miliyoni imwe iratangwa mudasobwa iratangwa smartphone eshanu smart TV iri kumwe na Afro Kids zayo ndetse n'amagara atanu aratangwa ni machine idoda machine detaillée bimwe twabwiraga ejo hanyuma rero reka mbabwire ko icyo musabwa ukaraka nyari 5639 urwego winjire mu banyamahirwe bazatsindira ibihembo rero ku munsi wo kuwa kane ubwo nejo ejo hazatangwa miliyoni ya Minerval miliyoni imwe isanzwe smart TV amagara 5 y'abanyonzi na smartphone 5 hanyuma kandi abatsinze bahamagarwa kuri RTV Magic FM Kigali channel turwe ni Magic na Koni KC2 hakaza Magic Sport TV hakaza na BTN TV muri weekend bikorwa saa 11 Muri kende bikorwa saa 11. Urumva ko ibintu. Buri saa mu mibyizi ni saa 11 ni saa 11. Nimero amagara batse 0792 400 495 0792 400 495. Hanyuma ihamagara aho ushobora guhamagara ubaza ibindi bisobanuro ni 0788 124 001. Hindura ubuzima bwawe hamwe na gahunda ya tsinda pe kabisa. Hindura ubuzima bwawe hamwe na gahunda ya tsinda pe kugira ngo ubundi ubuzima bwawe bugende neza cyane rwose. Hanyuma reka twumve ubutumwa bwa Intraco Feeds ndetse na Sofaret tugaruke mu kanya dukomeza n'ikiganiro cyacu nyirizina cy'uyu wa gatatu. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intraco Feeds kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intraco Feeds iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm Matera nyarwanda. Yes, twagarutse rero muri Sports Zone yacu yuyu wa gatatu. Tuve rero muri hariya mu gihugu cya Kenya. Reka tujye muri championnat ya Maroc kuri uyu wa kabiri barakinaga. Bamangwende bitwaraga neza. Muri championnat ya Maroc rero bameze neza bamangwende barakina kandi. Uyu ni umunyarwanda dufite maze igihe. Ku munsi w'ejo rero Difa El Jadidi yanganyaga na Rajaka Sabranka ubusa ku busa. Ubwo rero bituma ikipe ya Rajaka idakomeza gupushinga cyane ikipe ya AS FAR Rabat. Uyu munsi FAR Rabat yamangwende irakina na Itihad Tanje saa 11 wayibonye iyi ngiyi ni Rajaka Sabranka. Urano umuhungu uri munsi yari uyu muzamu arasa nande? Mungu ni munsi y'umuzamu wambwira nana Arasana Martinez hanyuma rero iyi ni Raja ejo yaranganyije na Difa El Jadidi hanyuma munsi FAR Rabat kiraye cyatanje hanyuma Olympique Safi kina Riyad Sarimi saa 1:15 Wydad na Mas Fez saa 3:30 hanyuma
Husa yakire fusi raba ku munsi wejo urutonde rero fari raba iracyari ya 2014 Wydad Khan nayo iri ku mwanya wa 2014 Raja 2015 fusi raba irakina ariko ifite amanota 26 kabisa urumva ni gutyo rero gahunda zifashara mu gihugu cy'ama Maroc kabisa nuko nko muri Maroc byifashe eh nangwa ubugira mu kibugo nabanzamo umunsi ku munsi abonye mutsinzi yanje washaka no kujya kurega ikipe eh uzuru wo dufite ni mangwe ndubukano kanya subira si mangwe ndo wenyine harundira arundi ni mangwe ende wanyamaga ni mangwe uko nakagere muri Tanzania byanze tujye mu kino channel rero twita cyane mu kino channel rero ku munsi wejo barakinaga mu itsinda rya kane de ndetse n'itsinda rya gatanu ubwo rero Jeff aragenda tuvanga vandira kabisa kira kit birari byose Mauritania yatsindaga mari gitego kimwe ku busa mu byo butari buteganyijwe mari bitari mari kubitwa na kuri Birudi Hedavie de Pistedia se ubaze nuko Hanyuma ikipe ya Mauritania tsindiwe no witaba Madusai mu gihango yari yaruhutse Niger mu itsinda rya gatanu yatsinze Cameroon igitego kimwe ku busa ya Cameroon yarwo biratunguranye yarasekuwe igitego cya Oseini Badamas kwata muzatu n'ikindi cyabaheto ndabona bazaba ndabona baheto bazaba kura muri Fecafoot hanyuma baheto bazava muri Fecafoot hacyo bayimari itsinda rya kane Mauritania yasoje ari ya mbere nanakomeza yabaye qualified Angolita hafite abiri Marita hafite rimwe itsinda rya gatanu Mauritania niyo yabaye niyo yakomeje yego kuko muri ratsinda rya makipe atatu hagenda imwe hanyuma imikino kimwe cya kane kirangiza muri cane rero izatangira ku wa gatanu tariki 27 urumva hanyuma rero rwa Algeria izabakira Cote d'Ivoire ikabisa hanyuma kandi ku wa gatanu Algeria yego izakina Cote d'Ivoire mu gihe gatatu Madagascar saa kune kiri kiri Mozambique ku wa gatanu kandi saa tatu nibwo Mauritania izakina na Senegal hanyuma ku gatatu saa tatu ikipe ya Niger ikine na Ghana match ikomeye cyane kimwe cya kabiri tariki 31 Mutarama umwanya wa gatatu tariki 6 Gashyantare hanyuma mu kino wa nyuma ni tariki ya kane ubwo rero z'ukwezi kwa kabiri hanyuma rero tuvanga tujye muri Carabao Cup ikipe ya Southampton yaratsinzwe na Newcastle igitego kimwe ku busa igitego cya Joelinton mu gihe witwa akwamonye unabwiraga akwamonye Isaac ahantu yakweba ni mubi cyane uriya mu gihe rero Duje Karetakal kuko nsanga ngana gatatu yabonye ikarita y'umutuku angana muri Carabao Cup hari mu gihugu cy'Ubwongereza Nottingham Forest na Manchester United mu kanya saa yine mikino yo kwishyura Newcastle izaba yishyura ku itariki 31 urumva hanyuma rero Manchester United nayo umukino wo kwishyura na Nottingham uzaba kwa gatatu ya mbere mu Gashyantare muri NBA rero naho bakinaga urumva Indiana Pacers 113-110 Chicago Bulls ndetse itsindwa Chicago Bulls yatsindwa na Indiana 113-110 mu gihe rero Miami Heat 98-95 ya Boston Celtics Dallas Mavericks 123-127 reka indi mikino yabaye nze kwibabwira mu kanya Serge muri itsinda pe bimeze bi gahunda yo muri itsinda pe nuko ubu ngubu ushobora kuba watsindira amafaranga angana na miliyoni ndetse n'ibihembo bigiye bitandukanye bya buri munsi ushobora rero gutsindira moto ebyiri zo mu bwoko bwa TVS ubwo rero nuko nko bimeze muri promotion rero yatsinda pe imvura y'ibihembo iracyari yose ibicere 200 300 500 bishobora kuguteza imbere ebana mu buryo utakekaga hanyuma rero kuri uyu wa gatatu bwo no munsi miliyoni imwe mudasobwa smartphone eshanu smart TV amagara atanu y'abanyonzi imashini idoda wowe icyo usaba nta kindi wikwirwa utinda mu nzira cyangwa surijinganya kana kanyenyeri 5-6 icyo urwego winjire ubonye amahirwe bo ku wa kane bazatsindira ibihembo bigiye bitandukanye birimo miliyoni ya Minervale miliyoni smart TV amagara atanu y'abanyonzi ndetse na smartphone eshanu abatsinda bahamagarwa buri munsi saa moya z'umugoroba kuri RTV cyangwa se Rwanda Television Magic FM kesi tu cyase Kigali Channel 2 Magic Sport TV hamwe na BTN Big Television Network rero muri weekend ibikorwa saa 11 z'umugoroba nimero ihamagara abanyamahirwe ni nimero ni 0-7-4-445 ndayisubira muri 0-7-4-445 hanyuma rero nimero yindi ushobora kuhamagara ugize ikibazo ni 0-7-8-8 124
zero ebyiri rimwe nuko nguko gahunda zimeze rero twebwe rero ka dutumikire abadutumye n'umundi mu butumwa bugiye butandukanye reka twumve ubutumwa bwa Matera ya Dodoma ubwo twiko turagaruka mu kanya tacyo mu kiganiro Sports Zone. Waruzi yuko kimwe cy'agatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye niko bwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari niyo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize bindi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Rubyiru ko dufatanye twirinde turinde n'abandi virusi itera sida. Tariki ya mbere ukuboza buri mwaka u Rwanda rwifatanya n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga wo kurwanya sida. Uyu mwaka mu Rwanda insanganyamatsiko iragira iti rubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida. Umuhango wo kwizihiza uyu munsi uzabera kuri stade ya Huye ari nabwo azatangizwa ubukangurambaga bwo kurwanya sida buzamara amezi atandatu. Kuri uwo munsi kandi hateganyijwe ibitaramo by'abahanzi mukunda nka Ariel Ways, Mico the Best na Bushari. Hakazaba n'umukino w'umupira w'amaguru uzahuza urubyiruko. Habeho kandi n'imurika bikorwa rizatangirwamo udukoresho two kwipima virusi itera sida n'izindi serivisi ndetse hanatangirwa ubutumwa n'inama zo kwirinda sida. Uyu rero ni umwanya mwiza wo kongera kutwibutsa twese by'umwihariko hari ku rubyiruko ko sida ntaho yagiye tukaba tugomba gukomeza guhuza imbaraga mu kuyirwanya nidushyira hamwe nta kabuza sida tuzayitsinda. Ubu butumwa nubwo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ishami ryacyo rishinzwe kurwanya sida mu Rwanda. Bitaraboneka byahageze yego rusine tsinda imvura y'ibihembo ngiki gihe cyo gutsinda tsinda pe tsinda wongera utsinda tsindira miliyoni imwe buri munsi tsinda pe tsindira moto byirizo ubwoko bwa tevezi vigita buri cyumweru tsinda pe tsindira imodoka imwe ya Hyundai Tucson buri munsi cumi tsinda pe tsindira smartphone eshanu za Samsung buri munsi tsinda pe tsindira na televiziyo za smart zizazana na kodeli na bluetooth speaker ziburi munsi tsinda pe gutsindira ibi bihembo kanda kanyenyeri 569 urwego ukurikiza amabwiriza waruzi gukukinnye ubufite amahirwe yo gutsindira miliyoni ku munsi kandi wakoresha umurongo wari wo wose tsinda pe wabyegukana nawe wabyegukana. Mama azikana na nzabu wambe none se ko munabandi byabananiye wowe nkaba mbono ubikoze ibanga ni irihe? Ibanga ni ji ya sana mu gakombe ku mafaranga 200 gusa ubu urabona ji ya sana yo mu gakombe. Injira muri butiki kwegereye wake ji ya sana yo mu gakombe habi ya pome iyicunga ndetse n'iyumwembe maze uburyohe butaye mu muryango wawe. Abifuza kurangura mwahamagara nimero mubona kuri ekara yanyu. Ji ya sana yo mu gakombe iraryoshye bya sana. Samsung 250 inyuma yo kubazinira telefone zitagira ikibazo mu mazi n'izindi zikubita hasi ikirahure n'ikimeneke ubu noneho haje ifite kamera izuminga ibintu biri mu birometero 5 ukabibona nk'ibiri imbere yawe neza neza. Tubafite smartphone kandi ziri kuri promotion nka S21 A72 A52 A32 A12 A02 ndetse na A3 Core. Twabazanye kandi smartphone nziza iri munsi y'1000 ifata 4G muri Samsung 250 tubafite puse za TV ubwoko bwose bwa Samsung. Akarusho iyo ugize ikibazo wagera kuri service center zacu muri East Africa ndetse no ku isi yose. Dukora muri Kigali City Tower imbere ya station Katagikora haruguru ya TDMIR. Tunakorera kandi iremera ku gisimenti werekeza kuri stade mu byapa bya Samsung 250 n'amabendera imbere y'iduka. Wadusanga kandi muri Grand Pension Plaza mu muryango wa Mango 4G. Yeah.
Yes, nkuko rero nababwiye narabwiye ko nituva muri NBA tuza kuba twakira abashyitsi. Narigeze kuri match ya Los Angeles Lakers yaraye itsinzwe na Clippers 136-115. New York Knicks yatsindaga Cleveland Cavaliers 105-103. New Orleans Pelicans itsinda ikipe itsindwa Denver Nuggets 99-98. Mu gihe ikipe ya Phoenix Suns yatsindaga Charlotte Hornets 128-97. Muri studio rero twakiriye abashyitsi kuva muri Gorilla Games kabisa. Chris, bimeze bite? Uwavuye Qatar. Uwavuye Qatar uritsimba. Oya, abo nitsimbya ubwo umuntu abari marategura none. Mukanya turagukorera audite nge na Serge rwose. Navuze kuducika hanyuma bimeze bite muri Gorilla Games umunsi mwadusuye utuzana iki uyu munsi? Murakoze nkuko mubibona uyu munsi twasuye BTN ndetse n'abakunzi banyu ariko noneho tuzanye n'ikipe ngari. Hari promotion abantu bazi dusanzwe tubabwira ya jackpot. Mu busanzwe muri Gorilla Games nk'ikigo cy'imikino y'amahirwe ushobora kubetinga ku mikino ushaka, wabetinga ku mikino umwe, wakora ipari uko yabireshya kose ugatsinda. Ku bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga zacu bagenda babona uburyo abantu bagenda batsindira amafaranga menshi, tugenda tubipositinga wenda nk'umuntu uba wahize abandi. Weekend ishize hari umuntu wari wabetinze 5,000 ku mikino yabaye ku wa gatandatu no ku cyumweru igiye itandukanye. Yari ipari y'imikino nk'icumi ashyiraho 5,000 abasha kurya 4,900,000 arenga. Ariko noneho hari akarusho kandi tugira icyitwa jackpot. Jackpot noneho ni uburyo duha umuntu amahirwe yo gutsindira amafaranga menshi ariko noneho yabetinze amafaranga make. Yego. Ni ukuvuga ngo uko bigenda buri cyumweru dushyiraho imikino 7 iba izaba muri weekend, hanyuma iyo mikino 7 icyo ukora wowe ugenda ubetinga ukavuga ngo uyu mukino bizagenda gutya, uyu bizagenda gutya mpaka 7 birangiye, hanyuma ugashyiraho amafaranga yawe 500,000. Iyo bibaye utsindira 7,000,000. Abanyamahirwe rero turi kumwe hano uyu munsi n'abanyamahirwe bashije gutsinda jackpot ya weekend ya tariki 14-15 z'ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka wa 2023. Bari bayitsindiye ari 4 ariko hari umwe utabashije kuboneka kubera ikibazo cy'uburwayi. Abo batatu rero bahari nibo twazanye kugira ngo babashe kuganiriza abakunzi ba BTN bababwire ibyiyumviro byabo. Ubwo ni uburwayi ariko miliyoni 7 ugomba kuzibona. Miliyoni 7 ntabwo ariko buri wese azibona. Amategeko n'amabwiriza agena ko iyo jackpot itsindiwe n'abantu barenze umwe barenga. Numva ngo bose iriya pari bose bavuze ko bizagenda iyo bayihuriyeho bose barayagabana. Okay, reka duhere ku kwegera uri iburyo bwawe. Witwa nde mugabo? Bigira umwami ibwire bari abantu badukurikiye hari kuri kamera. Igira umwami tade. Usanzwe se utega ku mikino hamwe na Gorilla Games cyangwa bwa rugambiro ubikoze? Oh, ntabwo bwa rugambire ariko nge nkunda ibintu byitwa promotion. Promotion ntabwo nkunda gukora beti zimwe zihoraho. Kuri promotion buri hejuru cyane. Ariko ikintu cyaje cyitwa promotion. Nkunda kukireba nkareba ko nta mahirwe yazamo. Hari ndi promotion rero ndibo kujyane mu mukanda. Hanyuma umusaza bimeze bise. Ongera ijwi ndabona ukiri n'umujene kabisa. Byagenze bite? Ni bigusesenguriye imikino yose baba baduhaye uko ari 7 ukavuga uti niba ari Manchester City na United biragende gutya, iyo mikino yose ukabikora bigutwara umwanya ungana iki? Nakanganya munini. Inota nk'itatu cyangwa ubu birangije. Jackpot mwari mwakoze yari mahaye makipe izihe match? Harimo Senegal. Muri cyane? Ikipe tw'ibihugu. Umusaza twegeranye bimeze bite? 7 nawe urazikoraho cyane. Barakoramo baguhereze. Nawe usanzwe utega ku mikino cyane. Ubundi ngewe njya gutangira natangiye nkora ibintu bitari bica kipoke bisanzwe. Ariko naje kubona SMS ibyo yuko umuntu yatsindiye miliyoni 7 ushoje amafaranga 500,000. Ngewe nabikoze ndetse nkaho ndimo kwezi ngo ndenye ko byabanye ngo ukore ukuri. Abikoze nk'uwikinira. Ubwo kuri izo miliyoni uraza noneho kuzajya ushyiraho niba jackpot yaje ngo sinizindi ubwo niba udasanzwe gukunda gukora niba usanzwe gukora n'izindi pari zisanzwe ubwo urumva ko ugiye kuzamura noneho kuzajya ushyira. Chris, abataramu bawe ndumva rwose bategereje ubwo ko bakora mu ntoki. Kwa amafaranga yo bamaze kuyabona kuri konti zabo ariko hano twazanye sheke kugira ngo abantu batagira ngo ni
Ni Lambert. Ngizi no miliyoni 7 batsindiye muri jackpot. Jackpot rero naho rero gorilla games ye batekinisi bakorera ipari. Hanyuma rero ukawakana kanyeri 8.78 urwego ukajya ku 9. Sibyo Chris? Ku 9 niyo iyo pari iri. Hanyuma imikino baguhaye wowe ukavuga uko izagenda. Iyo bihuye 100% uko ba uko bya uko imikino wayivuze ariko igenze miliyoni 7 ziba ari zawe. Ubwo rero uyu munsi ushobora kubikora na Serge akabikora na Chris akabikora iyo twese tubihuriyeho ya mafaranga 7 tuzo zigabana hanyuma iyo ubikoze wenyine 7 ziba ari zawe peke yake aha hanyuma rero tubwire dusoza hari ibizindi gahunda muri Gorilla Games numva mufitemo Bet Builder iracyakora ndumva Bet Builder irakora ku mikino igiye ikomeye itandukanye irimo iraba abantu bibuke ko ushobora kubetinga ukoresheje Bet Builder ni uburyo tuguhamahirwe yo kuba wagenda uhuza cyangwa se ukombina amahitamo atandukanye ku mukino uti uyu mukino ndabona ikipe iratsinda ndabona ikipe zirinjizanya cyangwa se ari zitavuguta amakarita y'imihondo wenda karita abonekamo naya uyu mukinnyi ndabona baramuha ikarita uyu mukinnyi ashobora gusohoka mu kibuga muri uyu mukino ni ibintu byinshi bigiye bitandukanye biba bihari ushobora kugenda ukombina noneho uko ubyongera niko noneho odds zawe ibikubo byawe bizamuka ibikubo birazamuka washyira amafaranga ukabasha gutsindira amafaranga menshi jackpot ntabwo yarangiye ku bantu bakoresha uburyo bwa USSD akanyenyeri 8.78 urwego ukajya ku 9 ubungubu jackpot y'weekend irahari none irahari rwose kuri meza aba batsinze muri weekend ya tariki 14 weekend ishize noneho ya tariki 21 tuvuyemo yego nayo hari abandi babiri batsinze bamaze gutsindira jackpot yacu babiri bagomba kugabana 7 eshatu n'igice eshatu n'igice bazimera seri eh na mahirwe adasanzwe ni weekend jackpot irahari weekend izaza jackpot ntabwo ari ikintu wenda ari promotion y'abantu baza bazituzana tukavuga tuti ukwezi kumwe amezi abiri karangira jackpot ihoraho buri weekend uba ufite amahirwe yo kuba watsindira miliyoni 7 ku mikino 7 gusa ushyizeho ibiceri 500 abasore rero kambashimire uzi kuri izo miliyoni namwe muzanyibuka saa kanyenyeri se nimubizi Chris gira ubutumwa ugenera abantu cyangwa se abamaze kuba subscribe cyangwa se amaze kwiyandikisha ndetse n'abatariyandikisha hanyuma dusoze kugira gahunda za BTN zo zikomeze kugenda so ubutumwa nabaha kubiyandikishije bakoresha Gorilla Games nababwira ngo mukomerezaho muzi cyo murimo muzi inzira nziza murayibona ariko noneho hari abantu tujya tubona biyandikisha wenda uyu munsi arabyumvise akiyandikisha ejo ntakoreshe konti nagira ngo nawe mukangurire niba uri muri abo bantu hari utubwira ati njyewe nibagiye umubare w'ibanga nibagiye uko babetinga ese ntabwo mbisobanukiwe neza hari nimero ishinzwe gufasha abakiriya 0788 33 33 09 iyi nimero iyo uyikoresheje ubasha guhamagara ukabasha gusobanuza kugira ngo ubashe kubetinga hanyuma noneho kuri wawundi utariyandikisha biroroshye uciye ku buryo bwa kanyenyeri cyangwa se USSD mu buryo ukoresha kuri telefoni iyo ari yo yose waba ufite yaba agatelefone gato kamatushe cyangwa se smartphone ukanda akanyenyeri 8.78 urwego iyo uri kwiyandikisha bigusaba gusa kuba ufite indangamuntu yawe ubundi kuzuza ibyo bagusaba ugakurikiza amabwiriza kuri website ni www.gorillagames.com ukabasha kwiyandikisha yes ngayo nguko rero sheke mwayibonye bimwe mba mbabwira bya miliyoni 7 ngizi kabisa ubwo rero ka tubabwire ko nawe uyu munsi ushobora kuzitsindira ibintu bikagenda neza cyane ubuhanga ufite mangahe yawe muze ehaye urumva rero ko miliyoni ayiryamanye mu gihe seje kuvuga ati wayama amasaha ubwo rero ka tubashimira rero kurikiye sports zone uyu munsi turashimira rero na Gorilla Games iba yadusuye kabisa kugira ngo itwereke ibyo tuba tubabwira hari igihe tuvuga nk'ikintu ngo umuntu akavuga ati bari aba babeshya bo kubatabikora ubwo rero babikoze ngiyi umusaza aravuga ati giye miliyoni yanjye ndayifite aka kanya ubwo rero tubashimire dushimira na Jeff Rukwanga bw'ibyuma ubwo rero sports zone nakagaruka gahunda za BTN zo zirakomeza ciao ciao Vamo wikene na winga gari na Gorilla Games
Nje kukumenyesha imikino kintu gatsindira cash. Bye bye ubukene. Ndi gukira na Gorilla Games. Wowe nseze life ya gero na mama wanjye ndamugurira Benz. Ndi gukira na Gorilla Games. Bye inga gari na Gorilla Games. Gukira na Gorilla Games. Bye inga gari na Gorilla Games. Ndi gukira na Gorilla Games. Bye inga gari na Gorilla Games. Gukira na Gorilla Games. Bye inga gari na Gorilla Games. Iyi minsi ni hafi na corona time. Ndi gukina nkabona makash walaye ubuzima buhinduye ibara. Yes, ndi gukora amadala. Wowe mbaza ngo bikora bite. Ni gute wakira na Gorilla Games. Kera website play gorillagames.com. Tsindira pesa sportsbet casino games cyangwa jackpot. Inzira rukumbi yo kuba umukapo. Izo ziturota zihinduka imamo. Wowe mbaza ngo bikora bite. Ni gute wakira na Gorilla Games. Kera website play gorillagames.com. Nakanyenyeri umunani karindwi umunani urwego. Na ugane zira rukumbi yo kuba umukapo. Izo ziturota zihinduka imamo. Naba nicaye muhira shiraho make nka bettinga. Dore gahunda ihindura ubuzima ugakira ugashayininga. Naba nicaye muhira shiraho make nka bettinga.